Welcome back my YouTube channel Confiance TV show ndabasuhuje aho muri ndetse na muherere hirya no hino mu gihugu amahoro y'Imana abane namwe n'imigisha yo kuwiteka ibane namwe niba uri mushyashya rero ngo wahikaze mu muryango mugari wa Confiance TV show ngusabe gukora subscribe sharing n'inshuti zawe kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi. Uyu munsi rero nabateguriye part 2 kuri video nabakoreye y'amavuta ya vaseline. Ni amavuta mu by'ukuri akesha uruhu rwawe kandi ni amavuta ahendutse, amavuta atarengeje 3000 ariko akagufasha gucya ugasa neza, ukagaragara neza, nyine ukagira uruhu ruri naturel ariko rw'umwimerere rusa neza cyane. Niba uri mushyashya rero ni ukuri nongere ngusabe gukora subscribe, ikindi kandi usharinge n'inshuti zawe kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi. Hanyuma rero ntimujye kureba Confiance TV show, turaje mu kanya. Uyu munsi rero namuteguriye amavuta ya vaseline y'abantu b'inzobe. Iyi vaseline nayo ni vaseline ihendutse igura amafaranga make cyane 3000, aho wayishaka hose wayibona kandi ikesha uruhu. Ni amavuta kuri ba bantu mushaka gusa neza mudahenzwe kandi ku giciro cya makeya cyane. Amavuta aboneka ahantu hose, waba uri muri quartier, waba uri ahantu hagiye hatandukanye, aya mavuta urayabona kandi mu by'ukuri ni amavuta agufasha gucya ugasa neza ukagaragara neza. Iyi vaseline rero ndimo kubabwira ibamba ry'umuhondo. Uri wa muntu ufite inzobe ariko inzobe yawe ukayireba ukabona ntisobanutse, ntifututse, ntimeze ute, ni ukuri nagushishikariza gukoresha iyi vaseline kuko iragufasha gucya ukagira rwa ruhu rwawe ruri naturel rw'umwimerere. Noneho iyi vaseline iyo ushizemo akantu k'agaserumu, inzobe yawe iragenda ikaba inzobe y'umwimerere, igacya ikagaragara neza, igasa neza, ikaba ya nzobe nyine ipika, ukagenda ukagira rwa ruhu rw'ababebe, uruhu rw'abantu rutemba itoto, niko nabivuga. Iyi vaseline wayisanga ahantu hariho hose ku mafaranga make cyane 3000, ugasa neza, ugacya, ukamera nka ba bantu bisiga amavuta henze y'ibitangaza kandi wisiga aya mavuta y'3000 ukagaragara neza, ugasa neza, ukikunda ku buryo niyo waba ufite rwa ruhu nyine ubona ko rudasobanutse, ariko iyo uri gukoresha aya mavuta ugira uruhu rwiza rusobanutse ruri kunyerera. So rero ikindi nagusaba wowe ushaka kwisiga ugacya, apana kwitukuza kuko aya mavuta ari naturel. Niba ushaka rero gukomeza kugira rwa ruhu rw'umwimerere, rwa ruhu rusa neza, ruzira utudomodomo, ruzira ise, ruzira uduheri, ruzira nyine twa tuntu twose tw'utudefo tuza ku ruhu, ni ukuri niba uri gukurikirana Confiance TV show uri muri icyo cyiciro ufite rwa ruhu ubona rudasobanutse, nagushishikariza kwisiga iyi vaseline, iragufasha cyane cyane. Hari abantu nzi bisigaye amavuta benshi n'inshuti zanjye usanga bambwira bati aya mavuta ni meza, kandi nanjye muri video ibanza ya part 1 nababwiye ko nisiga vaseline ya shokora kubera ko njyewe uruhu rwanjye ndashaka ni uruhu rwa shokora. Rero niba nawe ukoresha vaseline ukaburi inzobe ukabukoresha vaseline ya shokora, menya ko uri gukoresha vaseline itari yawe. Nagiye mbona abantu muri comment muri kunyandikira ngo iyo vaseline turayisiga ngo ahubwo ngo yaratwirabuje cyane, kandi mu by'ukuri uri inzobe urimo gukoresha vaseline y'abantu bibikara. Please mbabarira uzagenda ugure vaseline iba mu icupa ry'umuhondo. Iyi niyo vaseline yagenewe abantu b'inzobe. Noneho waba ushaka gucya noneho
kugira ngo agahu kawe kanyerere kabaga kagira itoto kabagahu kaba bebe nagusaba gushiramo akantu kagaserumu murabizi ko serumu serumu ikesha aserumu gakesha nongere mbigusubiriremo uzashiremo agaserumu gakesha niba ushaka no kumenya agaserumu rero hari video ibanziriziye nagiye mbasobanurira ibintu bya serumu wowe uri gukurikirana iyi video utazi serumu wasubira inyuma kare muri video zanjye wabona amoko y'amaserumu uko agiye atandukanye noneho niba nawe ushaka nanone kwisiga aka kavazeline niyo utashiramo ako gaserumu ugashyiramo aka glycerine kara gasanzwe uruhu rwari uruhu rw'umwimerere rukaba rwari uruhu rw'ababebe n'amavuta meza n'amavuta ahumura neza n'amavuta hahandi mbese ku buryo niyo tuvuge hari nk'ukuntu utegura kujya ahantu noneho ukibagirwa kujyana amavuta yo kwisiga guys aya mavuta niyo wajya ahantu wenda tuvuga ugiye nko muri visite ahantu wibagiwe amavuta cyangwa ugiye wenda muri event runaka izagusaba kumarayo iminsi ibiri iminsi itanu icyumweru wibagiwe amavuta utwo wakwisiga twose ukagaruka ukisiga kuri aya mavuta ntacyo gutwara nuhindana nuhindagara umva ni amavuta meza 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 cyane ku bantu mukoresha vaseline ndabizi mwajya no muri comment mukabitanga mu buhamya vaseline ni nziza cyane aya mavuta rero nkubwiye aya ngaya niba nawe urimo kuyisiga urigikara yavuho ntabwo ari ayawe aya mavuta ni ay'abantu b'inzobe hari vaseline zibamo ibyiciro bitatu nabasobanuriye kuri vaseline ya shokora ko ari ba bantu baba bashaka baba bafite uruhu rwa shokora so rero nzabakorera na patisserie mbabwira kuri vaseline y'abantu bibikara noneho cyagikara kiri pire cyagikara ureba ukavuga uti wow uyu muntu ni igikara namwe nzabategura video yanyu mbabwira vaseline mwakoresha gusa uyu munsi iyi vaseline mbabwiye ni ku bantu b'inzobe nongere mbasubiriremo abantu mujya munyandikira muri comment mukambwira ngo se ngo kutari kutubwira ibiciro by'ayo mavuta nuko mwaba mutakurikiranye video ngo mwirangize ariko njyewe amavuta iyo nyakubwiye nkubwira n'ibiciro byayo aya mavuta rero nongere mbigusubiriremo agura ibihumbi bitatu hari naho wajya bitewe na shop hayemye ariyo bakaguca ibihumbi bitatu magana atanu ariko muri karitsiye ntabwo warenze ibihumbi bitatu sinzi hari naho yewe bayiguhera ku kiranguzo kambivuge gutyo bakayiguhera kuri bibiri magana atanu bibiri magana inani ariko aya mavuta ni meza cyane kandi agufasha gucya ugasa neza ukagaragara neza cyane ku bantu rero mukoresha vaseline nongere nkwibutse menya vaseline uri gukoresha niba ari iyawe cyangwa se ari iy'abandi iyi vaseline si ngombwa igitsina gore gusa n'igitsina gabo namwe mwayikoresha iyi vaseline ubaye uri igitsina gabo wisiga vaseline niyo nawe uyikoresheje uri inzobe wagira rwa ruhu rwiza uruhu rusa neza kandi ruzira twa tuntu twose twavuze tw'utudevu ni amavuta wakwisiga waba ufite uruhu rukanyaraye cyangwa se ufite uruhu rw'amavuta aya mavuta yagufasha ugakomeza gusa neza cyane nizere ko rero mwanyuzwe kandi abantu mujya munyandikira muri comment hari igihe wenda umuntu akubaza ngo ese ngo aya mavuta nayakurahe aya mavuta aboneka ahantu hose bacuruza amavuta aya mavuta ababoneka abagaragara ntabwo wayabura ushobora wenda kugera kuri botike ya mbere ugasanga bayamaze ariko sinzi ko ugeze mu yindi shop wayabura yes nizere ko rero mwakomeje kugubwa neza kandi nukuri mbasabe niba uri mushyashya kore subscribe sharing n'inshuti zawe ikindi kandi ndashimira abantu mukomeje
kunshigikira aho muri ndetse naho mugiye muherere hijya no hino. Ndabakunda cyane, amahoro y'Imana abane namwe, mukomeze kugira ibihe byiza. Niba urwaye kwizera Imana kwizagukiza. Ikindi kandi niba uri kudukurikirana uri mu bihe bitakumereye neza, ihangane. Uyu munsi ubabaye, ejo ukaba urimo guseka. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo uko ibihe bihora bisimbura n'iteka. So rero ibihe birahinduka, uyu munsi izuba riba riri kuva, ejo mvura ikagwa, n'ikirere nyine nacyo kirahindagurika, niko n'imibereho ya muntu igenda ihindagurika cyane. Ndabakunda cyane rero, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Bye bye, na ubutaha.